imyaka ufite uri umukobwa nti wari ukuye kuwifata wifite hari amaboko yagufashe akuye kukurekura ugasanga umugabo wawe imyaka umaranye diplome abandi barabonye akazi ntago wize ngo ubike diplome wari ukuye gukora ariko hari amaboko afashe akazi kawe wowe wazategeke ayo maboko arekura akazi kawe ujye mu kazi imyaka umaze ukodesha wari ukuye kuba wubatse utuye iwawe hari amaboko afashe inzu yawe bo wazategeke ayo maboko arekure imyaka umaze uri umusore wari ukuye kuba uba wenyine wari ukuye kuba ufite umugore bo wazategeke amaboko afashe uwo mukobwa amurekure uranyumva shobora gusirimba ariko hari amaboko yafashe ibyawe agomba kubirekura Paul ufite biriya Jean Paul usomere cyangwa urasoma muri telefone Pasteur nasome somera Pasteur Ezekiel 31:21-22 Ezekiel umuhanuzi Ezekiel 31:21-22 Ezekiel yego Ezekiel 31:21-22 nimutuze avuze ngo iki mwana w'umuntu mwana w'umuntu aha navunye ukuboko kwa farao navunye ukuboko kwa farao umwami wa Egiputa umwami wa Egiputa kandi dore ntabwo kwapfutswe ngo gushirweho umuti nti kwashizweho igitambaro kugira ngo kubone imbaraga zo gukomeza inkota nico gituma umwami witeka avuga nico gituma umwami witeka avuga dore nibasiye farao dore nibasiwe farao umwami wa Egiputa umwami wa Egiputa nzamuvuna amaboko yombi nurumva hari havunitse kumwe nzamuvuna amaboko yombi aha uko nabanje kuvuna mvune no gusigaye mvune no gusigaye kugikomeye kugikomeye kandi inkota iri mu kuboko kwe kandi inkota iri mu kuboko kwe nzayigusha hasi nzayigo naho nashakaga shaka kuganira iri jambo mu mwanya muto ivuga ngo Boaz ategeke amaboko afashe ibyawe arekure agira ati abakobwa mwe muri kunyumva amaboko afashe ibyanya agira ati ko mutavuga agira ati so warukuye kubukirya ibiryo by'iwanyu wowe wateka nawe ibyawe mu rugo bigakunda utese hari amaboko afashe ingo zanyu agomba zirekure shaka kubwira abantu bankurikiye ari mwe turi kumwe ari abari online batureba abantu bariyakiriye yumva ko yaba iwabo ubuzima bwose yumva ko yaba hasabiriza gusa yumva ko yaba hatanga nimero ya momo ngo nyohereza ngo meet you amaboko arekure arekure amaboko afashe ibyawe abirekure amen haleluya jambo ry'Imana dusomye muri Matayo riratubwiye ngo umutware w'abasirikari yasanze Yesu uyu mutware yari afite ikibazo yari afite umugaragu urwaye umutware asanga Yesu afande aramubwira ngo Yesu fite umuhungu urwaye wanyemerera ukagira icyo umufasha Yesu aramubwira ngo reka tujyane mu gukirize umutware aramubwira ati ndi afande iyo ntegetse umusirikari ngo nakore ibi arabikora tegeka wikirirwa uza tegeka nutegeka ndabizi arakira indwara yagufashe kumazeho iminsi umwami ategeke ikurekure haleluya haleluya jambo ry'Imana muri rusi iki gitabo ndagikunda cyane ndakivugaho ibintu bike iki gitabo kirimo abantu munani ndavuga kuri umwe kirimo amazina umunani kirimo umuntu witwa Elimeleki bivuga ngo Imana ni umwami kirimo umuntu witwa Naomi bivuga ngo ni nyiragikundiro kirimo umuntu witwa Maharoni bivuga ngo ni umurwayi kirimo umuntu witwa Kiriyoni bivuga ngo ni umunyantege nke kirimo umuntu witwa Rusi bivuga ngo ni inshuti kirimo umuntu witwa Orupa bivuga ngo ni uwahindukiye kirimo umuntu witwa Bowazi bivuga ngo ni umucunguzi wacu wa bugufi kikaba umuntu witwa Obedi bivuga ngo ni umurimo ntago ndaza kuvuga buri zina nshaka kuvuga ku izina ry'umuntu witwa Bowazi umucunguzi wacu wa bugufi 15 havuze ngo Bowazi ategeka abahungu be aba bahungu bafite imbaraga Bowazi atabategetse ntacyo wageraho kuko barafata bisaba ko Bowazi ategeka Bowazi ategeka aba bahungu be hari habaye iki Bibiliya ivuga Elimeleki n'umugore we Naomi bari batuye mu gihugu cya Betlehemu Betlehemu bisobanura ngo ni inzu y'imitsima Betlehemu yigeze iterwa n'inzara
irimo umuryango wa Elimeleki n'umugore we n'abahungu be babiri bari famiye y'abantu bane. Inzara ibariye bumva ko hari igihugu kitwa Mowabu kirimo ibyo kurya. Barangije baravuga ngo reka duhunga inzara y'i Mowabu y'i Betelehemu tujye i Mowabu, kandi inzara iraryana mu by'ukuri. Ariko inzara y'i Betelehemu nubwo yaryanaga ntabwo yicaga. Urabyumva? Inzara y'i Betelehemu, inzara yo mu gakiza, nubwo iryana ntiyica. Uranyumvise? Ariko i Mowabu nubwo hari ibyo kurya bihagije barapfa. Ufite abantu bapfira i Mowabu, aparika imodoka hano yarapfuye, yambara ikoti yarapfuye, atunga dogitora yarapfuye, bapfiriye i Mowabu. Abo nibo bashaka kutubwiriza, nibo bashaka kuturirimbira, nibo bashaka kuduhanurira, ariko barapfiriye i Mowabu. Dukeneye abantu bari i Betelehemu barya duke twaho, ariko bakaduha amakuru y'i Betelehemu yuzuye. Makuru y'i Mowabu ntacyo atumariye kuko abaho barapfa. Bibiliya iravuga ngo uyu muryango ujye i Mowabu. Ugeze i Mowabu usanga ibyo kurya birahari, bararya barahaga. Ikibazo kiravuka, Elimeleki ngo amaze kurya amaze guhaga arapfa. Umugore we arababara aravuga ngo ni gute Imana ituzanye ahantu hari ibiryo none umugabo akaba apfuye? Muzarebe, hariho abagabo cyangwa abagore bastresa abo babana ngo tuva ahangaha tujye ahangaha ugasanga umuntu akuye umuntu mu gakiza yamugeza mu byaha agapfirayo. Asaba umugore asenga wenyine umugabo ntasenga, umwe ni muzima undi yarapfuye. Urumva ko harimo ikintu cy'ikibazo. Elimeleki arapfa, apfuye. Umukecuru asigarana n'abahungu be babiri, Maharoni na Kiliyoni. Mu gihe abahungu bari kwibaza agahinda nyina atewe n'uko umugabo apfuye, abahungu baravuga ngo reka dushaka abagore. Maharoni na Kiliyoni, umwe ashaka umugore witwa Rusi, undi ashaka umugore witwa Orupa. Abagore bose uzashakira i Mowabu uzabatera agahinda. Bibiliya iravuga ngo abahungu bamaze gushaka, abageni bageze mu rugo, abahungu nabo barapfa. Mukecuru aravuga ati ariko Imana imeze gute kuri kumara abantu? Mowabu barashira, dufite abantu bashize tubona bagenda ariko barapfuye. Mukecuru arangije asenga Imana y'i Betelehemu, arayibwira ngo ariko Mana ubu ntacyo wankorera. Imana arayibwira ngo ibyo bibazo byose ni wowe wabyiteje, mwari muhunze mujyayo, ngaho garuka mu gihugu ubone ubeho. Abwira bakazana ngo asubiye iwacu Betelehemu. Baramubwira ngo mukecuru dukurikije uburyo twumvishe usenga Imana y'i Betelehemu wareka tukajyana. Baramubwira ngo arababwira ngo nimuze tugende. Bibiliya yavuga ngo bari mu nzira bagenda, ageze mu mpinga y'umusozi mu gice cya mbere arabahagarika arababwira ngo mwabana mwe, mwemeye guta ibiryo by'i Mowabu mugiye kurya iby'i Betelehemu bitahaza abantu? Murabishobora? Mwakisubira iwanyu mugakomeza kwibera mu buzima bw'i Mowabu. Uwitwa Orupa bivuga ngo nuwahindukiye, aravuga ati kandi uyu mukecuru bari kutubwira birumvikana. Turirwa tugenda inyuma y'umukecuru tujya i Betelehemu ahantu tutazi, bavuga ngo abantu baho ngo bajye banahumbahumba. Wakisubirirayo? Ngo aramusoma asubirayo, asubira i Mowabu. Aravuga ngo ntabwo nagendana n'umupfakazi. Bibiliya iravuga ngo umukecuru arangije abwira Rusi, aramubwira ngo Rusi we, ko mukamugabo wawe asubiyeyo, wowe ntiwakemera ugasubirayo? Rusi amubwira amagambo ari ku murongo wa 16 mu gice cya mbere, abasore benshi batazi gutereta bajya bakunda gukoresha. Aramubwira ngo aho uzajya niho nzajya. Dufite abasore bateresheje SMS usanga ibasi umwana w'umukobwa ngo aho uzarara ngo Imana yawe ngo nihagira ikintandukanya nawe. Mujya muteretesha ibindi biriya bifite icyo bisobanuye. Hari abasore batazi gutereta, usanga rwose yafashe bibiliya akabivangavanga. Nuko aramubwira ngo Imana yawe niyo izaba Imana yanjye, ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye. Aramubwira ngo nihagira ikintandukanya nawe atari urupfu, Imana izaba impore ndetse bikabije. Bibiliya iravuga ngo baragenda bageze i Betelehemu basanga ibyo kurya birahari, ariko ngo byari bifitwe n'umugabo witwaga Bowazi, umucunguzi wacu wa bugufi. Bowazi ngo yarahingaga, akabwira abagaragu ngo nimujya mujya gusarura mujye musigamo abitwa ba Rusi bazajya baza guhumba. Guhumba ni ijambo rikoreshwa mu cyaro, mwe ntago mubizi muri abanyamujyi, ariko abantu twavukiye mu cyaro guhumba murarize, muzi guhumba? Hari abantu bahumbye se ibyasigaye mu murima inyuma? Guhumba icyo kintu bita guhumba. Uziko namwe mwavuye kure, abantu bazi guhumba baba ari abantu abantu bazi iri jambo ryitwa guhumba baba ari abantu bafite amateka baba baravuye kure cyane. Ngo rero ntimukajye mudukanga ngo mwavukiye ku gisozi, aho mwavukiye nahamenye. Umuntu wahumbye aba yaravutse ahantu hakomeye cyane. Bibiliya iravuga ngo Bowazi yari afite umurima ngo iyo abantu basaruraga, abasaruzi yarababwiraga ngo mujye musiga hari abazaza guhumba muri uyu murima w'Imana.
nyirawo asigamira ibyo abaza nyuma bagenda ntago birashira nyiri uyu murima rungukire n'abazaza nyuma bazakomeza barye se murankurikira bibiri avuga ngo Rusi amenya ko Bowazi ngo ajya asiga ibyo bahumba ku gice cya kabiri Rusi abwira umukecuru ati mukecuru wareka nkajya mu murima kwa Bowazi guhumba ariko nkagenda nkurikiye ho ndi bugireho umugisha aramubwira ngo genda mukobwa wanjye ngo Rusi ngajya mu murima wa Bowazi ngo akajya ahumbira mu gikondorero iki cyo ntacyo muzi igikondorero muzi ikondorero Ndavinaho z'igikondorero igiki igikondorero ni igiki haguru hacyuze hacyuze uhumbira mu gikondorero nokuntu abakecuru bakera bajyaga bakenyera ibintu meze nk'ibitenge bagashyiramo umweko cyakindi kirenzeho hejuru bahinira hasi nicyo bita igikondorero Rusi rero ngo yajyaga mu murima kwa Bowazi guhumba ngo agahumbira mu gikondorero igikondorero kuri iki gihe rero na envelope uburyo umuntu ajya kwirukagura amakara ya senka n'ibishyimbo by'ijana mu gakondorero n'igikondorero ni ibintu biraho ngaho ngo akajya mu murima kwa Bowazi agahumbira mu gikondorero ngo akaza nibyo yahumbye we n'umukecuru bakabirya umukecuru akamubwira ngo uriya murima uri guhumbamo nyirawo ndamuzi komeza uhumbe hari igihe muzahura bibiliya yambwiye ngo Rusi ngo aje guhumba agira ngo nibisanzwe ngo asanga Bowazi yaje gusura umurima uyu mugabo ajya aza gusura umurima mujye mwicara muri hano muzi ko hari igihe asura umurima akamenya igihumazemo akamenya igihumaze uhumba kibazo nuko dufite abantu bahumba biba bahumba baso bagahumba bagambana nyiri umurima babareba hari n'abakora ku miba yacunguranga akabarayoye mujye muhumba mudakora kora arahumba nyiri umurima ngo aje ngo arareba mu bagaragu abonamo umukobwa atazi abaza bagaragu ngo uriya mukobwa yitwa nde baramubwira ngo uriya mukobwa yitwa Rusi yasize se na nyina asiga igihugu kiwawe asiga imana ziwawe tumaze imyaka nk'itanu tumubona hano mu iriteraniro ntajya asiba niwe ukoropa niwe uhanagura intebe uriya makuru yawe arazwi ufite abantu bigize VIP ataza aho intebe ziterwa ataza uko umuriro ugurwa nyiri umurima arakureba buriya kubona uri umuntu uraho gusa udafite icyo umaze mu murima nyiri umurima ngo aravuga ngo he katumutegereze ejo nzagaruka ndebe ko azagaruka mujye muhoramo mukajye musiba ngo nyiri umurima agarutse ngo arebye n'ubundi abona Rusi nasomye igice cya kabiri murongo wa cumi na rimwe kiranezeza ntago Bowazi yongeye kubaza abagaragu ngo ahubwo yahamagaye Rusi aramubwira ngo ngwino mvugane nawe aramubwira ngo bansobanuriye neza ejo bampaye amakuru neza bambwiye ibyo wakoreye ibyo kubukwe byose uhereye aho umugabo wawe yapfiriye njyewe nitwa Bowazi ndi nyiri umurima uhereye none hatuvugana ndategetse niyo magambo twasomye kuri 15 aramubwira ngo ndategetse uhereye none uzajya unywera ku bibindi abahungu banjye banyweraho ikindi ntabwo uzongera guhumba ndabategetse bajye babisiga ahubwo uzubiyore bavuga ngo kuyora muri kubyumva aravuga ngo uhereye none ntuzongera guhumba ahubwo ugiye kujya uyora ntabwo iki kintu muracyumva Bowazi ategeke nawe uyore iyo amaboko afashe ibyawe atari yabirekura ntushobora kuyora ntago bikunda bibiri yavuga ngo Rusi wajya agatwara mu gikondorero Bowazi ngo ategeka abahungu be icyampa ngo Bowazi ategeka amaboko afashe ibyawe abirekure maboko yawe yakakira amadolari maboko yawe yasinya sheke iyo aya maboko afashe ibyawe atari yabirekura ntakumenya ko umuntu uziko iyo amaboko afashe ibyawe abirekuye ibintu bikunda ejo bundi hari amaboko yarafashe ingendo zanjye Bowazi yarabifashe arategeka ngo ayo maboko arekure mu kwezi kwa gatanu k'uyu mwaka turimo nagiye mu ndege eshanu mu kwezi kumwe hari ikibuga nagezeho banzanira indabyo esheshatu ntapfuye ndi muzima bampa indabyo esheshatu uburaho ngo utegereje ngo indabyo ngo rusororo amaboko afashe indabyo zawe baguha ururabyo utarapfa yego uhururabyo ukiri muzima hari amaboko afashe indabyo zawe Bowazi nategeka ayo maboko azirekure kuki utakakira ururabyo ukiriho amaboko afashe izo ndabyo nazirekure tuzibone oh hari amaboko afashe viza yawe
aramoka afashe pasiporo yawe narekure. Boazi nategeka ayo maboko arekure, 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 arekure. Ubona dufite abantu batazi konte icyo ari cyo, konte akaba atazi konte. Boazi ategeka amaboko atuma udafunguza konte, arekure. Hawe ujya kucyumushyiremo ikarita, ayo maboko afashe byawe arekure. Mukobwa akagira imyaka 30, 28 ha konte, wirirwa usaba abasore ukura ibyinyo, wirirwa ujya inkoko z'abasore, ngo ntabwo wakigurira inkoko we ngo uyirye, ngo uzangane ngo ragarete, ngo uzangurire n'imbuto ngo zo muri kamiriya ziraryo, waziguriye wowe. Amaboko afashe ibyawe arekure, arekure, arekure. Amaboko atuma utarya neza, amaboko atuma utambara neza, amaboko atuma utaberwa, narekure. Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe arekure. Amen, amen. Kandi sibyo k'Abanyakigali buyo mwe muri munigira n'abahatari byanyu byarafashwe bikomeye, narafashwe. Umuntu arafunga ikote nk'iri ryanjye ariko nta kintu ariho. Ndababeshya se, ibyo byarafashwe. Wamufungira 5. Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe abirekure, abirekure, abirekure. Muranyihanganira aka kantu ntabwo njya nkunda kugakoresha, si kenshi ngakoresha kuko hari igihe umuntu wicarana n'undi bafitanye ikibazo, hari ibyo yamutwaye nawe ukasanga n'ibindi. Ariko niba n'uwo mwicaranye hari ikibazo mufitanye, umwihanganire gato, umuhanurire ubuhanuzi, umumbwirire ngo uyu mwaka utararangira, Bowazi ategeka amaboko afashe ibyawe abirekure. Uyu mwaka utari warangira, uyu mwaka utari warangira, Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe. Uyu mwaka utari warangira, Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe. Uyu mwaka utari warangira. Haleluya. Isi yuzuye ibiteye ubwoba, niduca intege umwijima utuma tutare, imbere yo tujya. Nubwo bimeze bityo nzi neza icyo Imana yavuzeho, nzagera ku yavuze, nzagera nawe yabwiye, kuko Imana atari umuntu ibeshe. Yategeka bigakomera, ifite ijambo rya nyuma kumurire. Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe abirekure, abirekure. Ese muri kunyumva? Abirekure. Imyaka ufite, amashuri wize, umuryango wavutsemo, imishinga wapanze, sinzi impamvu bitagerwaho, hari amaboko abifasha. Urakwiye gusenga Imana ukayibwira ngo Bowazi ategeke amaboko afashe ibyanjye abirekure. Rusi wajyagaza nibyo yahumbye, Bowazi ngo arategeka, yabwiye abahungu, arababwira ngo uhereye none uyu mukobwa ntazongere guhumba. Niba mwasomye yavuze ngo mujye muzisiga, mujye mubisiga abiyore, mujye mubisiga abiyore. Ntabwo kuyora muri kubyumva mwebwe, kuyora, kuyora. Kwano hanze hari abantu bahembwa amafaranga bameze nk'abayora, ariko wowe ugahembwa ngo venti, ngo ngukorera ngo 50,000, ukorera 100,000 uba mu nzu ya 80, wishyura umuriro, wishyura umutekano, wishyura mitiwere, wishyura tapandigo, wishyura ibishingwe, urahembwa. Hari abayora. Bowazi ategeke, Bowazi ategeke. Rusi ngo arayora, ngo yajyaga azana mu gikondorero ngo uwo musaza yikoreye. Nyirabukwe ngo amubonye aramubaza ngo ru byagenze bite, uyu munsi wakoze, wahumbiye hehe uyu munsi? Rusi aramubwira ngo mukecu, dore inkuru, wa mugabo twabonanye yategetse,
yabwiye babahungu babahungu yababwiye nguhereye none sinzongera guhunga no kujya nyora uyu mwaka no gutangira kuyora aho wahereye wawaza tegeke kuzikwiri guhamagara umuntu ngo internet ngo yanshiranye ngo wampaise ngo na des ana yise nijuru uburyo no kubera ibikomere afite usanga avuga namagambo aterekeranye ngo abakire ngo sa abantu atari abantu ni nyamaswa ngo kumubona ngo abakire ngo sa abantu abakire ninde wabwiye kubakira atari abantu nani bo bantu beza babaho abakire ngo sa abantu gute ngo abakire ngo ntibazajya mu ijuru umukire atagiye mu ijuru hajya yonde heri gutuka abantu uvuma abantu abwira mukecuru ati nyirumurima twahuye umukecuru amubwira ngo sinakubwiye kwihangana ubwo yategetse abahungu be rero tugiye kurya tuyora ibintu byo kwirirwa duhumba birarangiye bibiliya iravuga ngo barariye barahembuka mu minsi mike gusa agasura kaba karaje iyo Bowazi yategetse uryo icyumweru kimwe gusa wahura n'umuntu akagira ngo wisiga nka moviti akavuga atari kuyu muntu asigaye yisiga ibiki kumbi asigaye arya yayoye agagihumba urarimo abantu bazi ko ponzi z'umubiri mwiza uva mu mavuta wapi ni mu biryo iyo umuntu yariye neza asa neza iyo utakisiga amavuta wariye neza ibiryo bituma umubiri umera neza no kubera inzara abantu bafite abahanga bavuga ko inyanya itomati inyanya aga abantu baziryaga inyanya byari ibiryo by'inyoni none kubera ubukene abantu basigaye bashaka inyanya nibimene none se kera baryaga amateke ibigori impungure ibijumba none se wafata amateke ugashyiramo inyanya wafata imyumba tugashyiramo inyanya ariko kubera inzara abantu basigaye bashakira ubwinshi mu isosi usanga ibimene byose basizemo buryo no mu ijambo ry'Imana nta biryo biri karite bihari abantu basigaye babirunga ugasanga isosi yabaye nyinshi mu ijambo ry'Imana sunika mugenzi wawe muhobere kubita he fire putu ibyo bisosi mubigabanye ibyo bisosi mubigabanye ntago ndumuvuga butumwa mu star ndacyari mutonje vuba ariko ni kureba ibintu biri kubera kudututi twa uyu mugi wa Kigali hariho ibisosi mu abantu b'Imana hege bisosi romerutse kubona hamwe online iremera mwitoro rimwe iremera romerutse kubona online nanabwiye umushumba waho nti ibyo bintu bikihaba sinzaza kongera kwigishaho ngaho nukenera kuntumira muzakureho kamera zigi harimo gikorwa sinzaza umuntu yari gisharanje akuramo ikote aravuga ngo umuntu ufite ikibazo ngo naza arikoreho arakora ibiki ikote ryawe arikoreho riwe ibisosi gusa kandi nabonye abantu basimbuka ngo bajya gukora yo mwakoze kuri Yesu murakora ku makote y'abantu bimo wabo ngo abamarere Bowazi ategeka ibyanyu amaboko yabifashe abirekure ikureba ibintu by'ibisosi biri mu uyu mugi ugabanye isosi mwongera ibiryo bifite intungamubiri y'umuntu yariye neza ukristo wumvishe ijambo ry'imana aratura utiriwe umutekinika tekinike muri kubona abantu birirwa bazana y'umukristo wumvishe ijambo ry'imana neza ntago yirirwa umubwira ngo yazane reka aba yarariye neza bamutuje birumvikanye gote ibyo nibyo nase kujya ahantu umuntu arangije ahagarara ku ruhimbi aravuga ngo abantu bari hano ngo mwese ngo Imana ibahaye imodoka ngo nimuhaguruke mwakire kontaki ntabwo mwese Imana yabahaye imodoka gote waseho kampani ikodesha imodoka ubwo zajya zikodeshwa nane uwo mwese Imana nibaha amazu umuntu wubatse inzu zigomba kubabwamo n'abantu nibande bazazibamo ntabwo Imana ariko imeze mugabanye isosi mu byo muvuga no mu byo mukora David muranyumva murimo muranyumva indirimbo mwimba iyo zirimo ibiryo nyabyo turabyumva ntabwo mwakirwa mutubwira ngo ko mutazamura ngo ko mudacana ngo amatoroshi ya telefone mwiducanisha amatoroshi ya telefone oya ntabwo bikunda ugabanye isosi muranyumvise ugabanye isosi turabyumva Rusi n'umukecuru barangije kurya ibyo bayoye batagitoragura isura iraza ari mvuze ngiye abantu bariye neza bakumva ibintu biri byo ibintu bigenda neza ntabwo abantu birirwa bavunika nimuvuge ngo amen abantu bari kuri telefoni nimuzireke murambike telefoni hasi kuko iyo musirimba niyo mubyina ntabwo mufata telefoni turi kuvuga n'ijambo ry'imana mujye mutureba
jambo ry'Imana rirageraho mukajya hanze nibwo mubonye umwanya wo gucata nibwo mubonye umwanya ureke bahugire uyu mugi ni mutaba amaso harimo bwa kijambo ry'Imana muzashiduka abantu bara barashize barapfuye kane kumusoza amasaha yacu yagiye ariko turi ku ijambo rivuga ngo Bowazi ategeka amaboko afashe ibyawe agira ate abirekure birekure hari ibintu byafashwe banyirabyo barabigize mu ruhari murasabwa kuvimo wawe mugasubira Betlehem kugira ngo Bowazi ategeke kuko ukirimo wawe aho uzahurira na Bowazi bisaba kugaruka Betlehem niho Bowazi ari niho uvuganira nawe bibiri ijambo ry'Imana yambwiye ngo mukecuru na Rusi ubamaze kujya ku byo bayoye kandi umuntu wayoye ushobora kumuyoberwa iyo yaguhaga igihumbi kurimo aguha bitanu ubona hari ibintu byahindutse niyo yakuguriraga icyaye ahantu ubona yakujyanye nkaragarete cyangwa muri Simba wamubaza uti kubera iki waje ahantu ati mwimizi karazamutse biri hejuru ariko umuntu ujya kukugurira humbahumba kujyana ahandi haba ibindazi bya desa bingana bityo ntashobora kumenya ahantu hari kaburete akujyana ahantu hari ibintu ariko umuntu yamaze kugera ku rwego ayora abaza ahantu hari biri karite akwicaza ahantu ukavuga atari kuyu muntu ngo hari ikindi n'indazi ngo cyitwa dejeka umuntu ugihumbahumba abashaka icyo ngicyo kuko nicyo kimuhaza ariko umuntu wamaze gusobanukirwa neza uri kuyora ajya ahantu hari utuntu dufite guwarya ukavuga ati rwose ibintu bimeze neza muranyumvise tugane ku musozo Rusimo n'umukecuru agasura kamaze kugaruka ngo Bowazi yaje gutegura ibirori byo kugosorera Sayiri ku mbuga amakuru yuko Bowazi yateguye ibirori mukecuru na Womara yamenya iyo Bowazi yategetse amaboko afashe ibyawe akarekura ahantu haba yuko hose baragutumira invitation bayiguha mbere uri muntu wabakubwira ngo wambereye pare wese ngo niwambera marene ariko amaboko afashe ibyawe akibifashe ntawagutumira mu bukwe invitation bayiguha soft ntawate na mbega babona ndayimuharaza kumarira iki ese murankurikiye bibiri bavuga ngo Bowazi ateguye ibirori umukecuru abwira Rusi ati Rusi ubwo Bowazi yategetse no mu birori bye uzajya ujyamo uzi ko yateguye ibirori yo kugosora Sayiri ku mbuga umukecuru abwira Rusi ati ujye mu ibyo birori ukora ibintu bitatu aramubwira ngo icya mbere ugiye mu ibyo birori uze kwihezura kwihezura teoloji kwihezura bavuga ko ngo kwari gukaraba no kwisiga utuvuta no kwambara utwenda twiza nimujya muza mu birori bya Bowazi ujye muza musa neza abantu bambara nka mayibobo bakaza mu rusengero abantu bakambara imyenda imeze nk'iyindaye bakaza mu rusengero cyakubona umuntu ari kuririmba yambaye agapira gaciye ukuboko kumwe yambaye ukuboko kumwe cyo byenda ntago ari byo mu birori kwa Bowazi mu birori kwa Bowazi abantu bafite imyenda baza bambaye umva mu birori kwa Bowazi abantu baza basokoje kandi mu materano ugasanga abasore bakaraza ibisatsi bameze nk'aba mayibobo nta muntu ujya uza mu birori kwa Bowazi adasokoje moshe Bowazi ni umusirimu uyu mugabo iyo abantu baje mu birori bye bagomba kuza smart nibyo umukecuru yabwiye Rusi aramubwira ngo nujya mu birori bya Bowazi urebe umwenda uberanye n'ikirori ujye mu birori by'uwo mugabo wambaye neza bona abantu baturirimbira abakobwa hano bambaye ipataro zimeze nk'amasogisi bakajya utudupataro twanyu turadutera isesemi mu birori by'uyu mugabo ubirori by'uyu mugabo aramubwira ngo ugende uri smart aramubwira ngo icya kabiri urakora nugera mu birori by'uwo mugabo ubwo yategetse abahungu be wirinde kwicara inyuma wicara imbere ntiwicara inyuma wicara imbere mubona abantu bibingingira abantu ngo nimuze mwegere hino ntabwo bari bamenya agaciro ko kwicara imbere baracyicara inyuma kubera ko amaboko afashe ibyabo ntarabayemerera kwicara imbere iyo wamaze gusobanukirwa ibirori by'uyu mugabo ntabwo wicara inyuma mukecuru wambwiye ngo ugende wicare imbere ubwo yategetse abahungu be uriya barakuzi nta wagukumira ugende wicare hafi wicare ahantu uri buze kujya ureba aho yicaye mukarebana mu maso ukajya ubwira abantu ko muziranye nawe ko yategetse abahungu nkunda na wombi arababwira ngo icya gatatu iyo bamaze kurya mu birori by'uwo mugabo bararya kandi ni savisi ni ukwiyarurira nujya kwarura warura bikeya nk'umuntu wicaye imbere nta muntu wicaye imbere warura byinshi n'ibirori dufite abacura abandi umuntu Bowazi yategetse amako afashe ibya kabire kure hajya mu bukwe ngo yarure inyame enye inyame esheshatu gute ariko umuntu amaboko agifashe ibye ararura bikajya bimanukira mu ikoti komana yesu
twarantu muri restaurant basiga bahagarika abantu kubiryo kubera abantu bajya muri restaurant bagahombya restaurant munakajya muri restaurant karwa nkipuresha tukwisa hanimwe Boaz unkurikire ashoje amasaha yamfashe Biblia avuga ngo mukecuru urabwira Rusa amubwira ngo wicare imbere warure bikiya nk'umuntu wicaye imbere kandi nutangira kurya ujyurya ugira gapoze umurebe muhuza amaso hano bagera mu biro rakarya nk'uri gucuranwa yiruka umuntu Boaz yategetse ibyo bikarekurwa harya yitonze akuntu ariko hari ikintu usangira n'umuntu ukavuga tari ku umuntu arya neza abantu barya nabi kaba yakubuza apeti kubera ukuntu arya karya hagaza avuga nibi mu biro ibyo uyu mugabo ariko mukagira imana Naomi abwira Rusa aramubwira ngo Rusi we nutangira kurya urye witonze kandi numara kurya wirinde guhita uhaguruka direct uwo mwanya ubanze ushyiremo agapoze harabamara kurya mu birori bagataha biruka batumvisha amatangazo y'umutware we wirinde kugenda ahubwo inama nkugiriye Boaz najya kuryama araryama muri shambure bari buze kurunda Mosayiri wowe uze kugenda womboka bukeya uryame hepfo hagana ku birenge bye ntusakuza uryame utuje ibizakurikira ngiye uzambaze ndo mukecuru ndakurahiye Bibiliya iravuga ngo abantu bamaze gutaha ngo Rusi ngo araza aryama ku birenge bya Boaz ngo nijoro ahindukiye arambije ngo yumva hepfo haryamye umuntu amworosoye asangana Rusi ambwira ati Rusi ko waraye hano abandi batashye byagenze bite Rusi aramubwira ngo reka nkubwire ikintu wankore ni igitangaza buryo utegeka abahungu bawe bakemera ko nzajya nyora nahise numva ngufitiye urukundo ku buryo numvaga n'ibitaramo waba urimo najya ndarabugacya icyatumye ndara hano n'ineza watugiriye narakurebye mbonye ibintu wankoreye umuntu umeze nk'umucunguzi wacu wa bugufi Boaz aramubwira ngo nkivugana nawe wajya gutwara inshuro imwe baguhereza inshuro esheshatu z'ibyo wajya gutwara bagukubire gatandatu ugende ubwire umukecuru uko twabonanye icyakabiri uguvuze ko ndi umucunguzi wanyu nzagucungura Bibiliya yambwiye ngo Rusi yaraje ahingutse ku marembo urumva umukecuru afite amatsiko umukecuru yabwiye Rusi ati Rusi we byagenze bitese menya Rusi yarakoresheje imvugo yabubu yabwiye umukecuru ati mukecuru wakoze umuti ahubwira ati hahiye ahubwira ati byagenze bite arambwira ngo wa mugabo twabonanye yankubiye gatandatu kandi yambwiye ngo azaducungura gatatu 18 muri Rusi umukecuru abwira Rusi aramubwira ngo Rusi uwo mugabo ndamuse hazatuza hazaruhuka atarakora ibyo ngibyo niba yabivuze icara hano reba kagiye kuba nta cyumweru cyaciyemo inama iraterana hanzurwa ko umuryango wa Elimeleki ugomba gucungurwa kandi umuntu azawucungurana na Rusi wapfaka ari muto nawe akabona umugabo bahamagaye umucunguzi mukuru abwira Boaz aramubwira ngo mfite amasezerano menshi ntago nshobora kuyangiza fata urukweto nk'ikimenyetso cy'Abisiraheli uzacungure Rusi ngo amuhe urukweto nk'ikimenyetso cy'uko amuhaye uburenganzira inama yanzura ko Rusi agomba kuba umugore wa Boaz ategeke Bibiliya yambwiye ngo Rusi abwira umukecuru ati mukecuru inama yanzuye bavuze ko ngiye kuba umugore wa Boaz mukecuru ati sinakubwiye mukamugabo we ntiyahindukiye agasubirayo akagira ngo araduhimye none Boaz ntategetse nture kuba umugore we mwana wa ya kwa Boaz uzagenda uzabyara abahungu n'abakobwa uzi ko Rusi yageze kwa Boaz mu mezi abiri yonyine yarasamye yambara marinier ndebera Rusi atwitimo wa Ibetrehemu ari guca muri karitsiye akaba ati Yesu we Boaz yarategetse n'ukuri yo Boaz ategetse bambara marinier sha bambara ikanzu y'abatwite amezi atandatu arindwi umunani icyenda ababyaye umwana w'umuhungu bamwita Obedi mama Obedi muri karitsiye Obedi abicyamamare izina rya Obedi riramenyekana uzi ko ari igihe Boaz yatari yategeka izina ryawe rifatwa izina ryawe kuburyo n'ugiye kugusabira akaza kuvuga izina akavuga atari ko umuntu muri kuvuga abinarazwe Imana irekura amaboko afashe izina ryawe nawe rimenyekane Boaz aramenyekana Bibiliya yavuze ngo Obedi avutse amaze gukura nawe arashaka Obedi arangije ngo byara Yesaya byara Dawidi byara Salomo byara Rehobowamu byara Abiya byara Asa byara Yehoshafati byara Yoramu byara Uziya byara Yotamu byara Ahazi byara Ezekiya
Ezekiya byara Manase, Manase byara Amoni, Amona byara Yosia, Yosia byara Yekoniya, Yekoniya byara Shalutiyeli, Shalutiyeli byara Zerubabeli, Zerubabeli byara Abihudi, Abihudi byara Eliyakimu, Eliyakimu byara Azori, Azori byara Sadoki, Sadoki byara Elihudi, Elihudi byara Eliyazari, Eliyazari byara Matani, Matani byara Yakobo, Yakobo byara Yosefu, Yosefu arambagiza Maria, Maria saminda y'umwuka wera, Maria byara Yesu. Yesu, Yesu aratubyara. Yesu ni nkoni yanje genderaho. Ni jambu gikomeye nambukiraho. Naho subiramo numve. Yesu ni nkoni yanje genderaho. Ngeze no mu gicucu cy'urupfu ngisayo gahinda gasaze. Jambu gikomeye nambukiraho. Nikikiza kigutera gukomeza. Yesu ni yanjye genderaho. Uyu Yesu rero araryoshye. Hari umuhungu wanyu nakunze ejo bundi noneho yararangije aravuga ngo yaratwimanye. Yaravuze ngo Yesu ngo yaratwimanye. Ngo imyaka ng'ibihumbi ngo nibihumbi ngo nejo bu ariko Oneja muni ngwa uriya muhongo ngo sinibangara kandi sanga barabizi nesho bundi yaraturamiye. Haleluya. Pastor muzongere muntumire ndabyisabiye umwanya wanjye ni mutoya muzongere muntumire noneho namwe muzarepetire ya ndirimbo ivuga ngo yaratwimanye. Nzaze mbabwire iyo Yesu ategetse uburyo amaboko afashe ibintu byacu ajya birekura. Shaka kumushumba Alexa dusengera ariko nshaka sengera umuntu uri mu iteraniro uri kumva hari ibintu bye byafashwe n'amaboko atazi iyo yaturutse. Uwo muntu wumva hari ibintu byafashwe ahaguruke umushumba musengere atubwirira Imana ngo mana aya maboko yafashe ibyacu abirekure ubundi namara gusenga wayoboye gahunda aze guhita akomeza. Imana ibaho umugisha ijambo ry'Imana amashyi mu izina rya Yesu. Bowazi ategeka ibizabo mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Twongere dukomeze ijambo ry'Imana amashini. Udufashije tugiye gazanga kuwa kabiri nimba nta yindi gahunda kuwa kabiri wagaruka.